Aleluya. Turashimira Imana itwemereye ngo tuganire ku ijambo ry'Imana kuri Ashimwe TV, televiziyo ishinzwe kuganiriza abantu ijambo ry'Imana. Reka rero tuganire ijambo ry'Imana, ariko mbere yuko tuganira dusoma ijambo ry'Imana, reka dutangiye dusenga mu izina rya Yesu. Mana, turagushimiye ko wabanye natwe mu minsi twaherereje inyuma. Uracyakomeje kubana natwe, ntabwo uzigera utureka. Ubanye n'abakurikiranye iki kiganiro tugiye kuganira iri jambo ryawe. Ineza n'ubuntu bwawe bikomeje gukorana nabo. Turagushimiye ko uri itangiriro ryacu ukaba n'iherezo. Umugiriki yaravuze ngo uri Alpha ukaba na Omega, bivuze ngo uri uwa mbere ukaba n'uwa nyuma. Izina ryawe nirihimbazwe. Turasenze kubwira ijambo ngo ribere umushorera, ugire ibyo uhindura ku buzima bwa bamwe, ugire ibyo uhindura ku buzima bwacu. Ijambo ryawe rikore mu buryo bwose, rikore mu buryo bwo mu mwuka ndetse no mu mubiri, kuko biravuga ngo umwuka akorere mu mubiri muzima. Nibyo dusabiye rero kugira ngo bigire icyo bihindura ku buzima bwacu, tubashe guhembuka. Turagushimiye ko uri Imana yiteguye kudushyigikira, uri Imana yiteguye kudukomeza, uri Imana yiteguye kutwubaka. Izina ryawe nirihimbazwe. Ngaho tangirana natwe, usozanye natwe, kugera ubwo Mwami Yesu Kristo ubuntu bwawe bukomeza gusakara ku isi yose, bugakora ku mpera z'isi ndetse no mu murwa. Mu izina rya Yesu Kristo, nk'uko ijambo ryawe rivuga ngo icyakora tuzahabwa imbaraga umwuka yari natumanukira, tuzaba abagabo bo kuguhamya i Yerusalemu n'i Yudaya n'i Samariya no kugera ku mpera z'isi. Iri jambo turasenze rero ngo rikore ku mugabane wa Afurika, rikore ku mugabane w'Uburayi, rikore ku mugabane wa Aziya, rikore ku mugabane wa Amerika, rifata isi yose riyikoreho kugira ngo abantu bawe bagirirwe neza nawe. Imbaraga za n'ubuntu bwawe bikomeze biganze kuri bo. Urakoze kuko rero ubyumvishe kandi witeguye kudushyigikira. Byose ni mu izina rya Yesu Kristo, amen. Dusome ijambo ry'Imana dusanga mu gitabo cya mbere cya Samweli, mu bitabo by'amateka, kiri mu bitabo by'amateka. Dusome igice cya 22 umurongo wa 20 turangiza no 23. Haravuze ngo ariko umwe mu bahungu ba Ehimeleki mwene Itihubu witwaga Abiyatari aracika ahungira kuri Dawidi. Nuko Abiyatari abikira Dawidi ko Sawuli yishe abatambyi b'Uwiteka. Dawidi abwira Abiyatari ati, urya munsi ubwo narebaga Dowegi w'Umwedomu, namenye yuko atazabura kubibwira Sawuli. Abo mu rugo rwa so bose ninjye bahowe. Gumana nanjye, humura, kuko uhiga ubugingo bwanjye ari nawe uhiga ubwawe. Nubana nanjye ntacyo uzaba. Amen. Twongere twifashishe irindi jambo dusanga mu gitabo cya Zaburi ya 60, turirimbe rofure yaho, turirimbe igitero cya 10, twumve icyo umwuka agambiriye kutubwira. Ni Zaburi ya Dawidi yaririmiye, ariko turashakamo kino gitero cya 10 kugira ngo turebe uko tubihuza, twumve icyo Imana igambiriye kutubwira. Ijambo ry'Imana riravuze ngo Abamowabu nibo gikarabiro cyanjye, Abedomu nzabakubita inkweto mu mutwe, Filisitiya umvugirize impundu. Imana ishimwe. Atuganire kuri aya magambo y'Imana. Aya magambo Imana yaduteguriye tuyahuze twumve icyo umwuka atangiye, icyo umwuka yiteguye kutubwira. Ijambo dusomye riratubwiye uburyo uyu Dawidi yahungiweho na Abiyatari, ariko ntiturubuze kubivuga ukundi kuntu, ahubwo turabitwara nk'uko amateka bivuga ko igitabo dusomye ni igitabo cy'amateka. Iki gitabo cya mbere cya Samweli dusomye tugisanga mu bitabo by'amateka yabayeho. Ese abanyabwenge bavuga iki ku bya Bibiliya? Baravuga ngo ibitabo 5 bya Mose byitwa Pentateuque, ndetse bikitwa n'ibitabo by'Abasamariya. Ariko iyo uvuye muri Yosuwa ukagera muri Esiteri, nabyo
babyita ibitabo by'amateka yabaye. Hano twasanze kino gitabo cya Samweli. Iyo uvuye mu gitabo cyayo ukagera mu ndirimbo za Salomo harimo n'iyo Zaburi twasomye, babyita ibitabo by'ibisigo cyangwa ibitabo by'abanyabwenge. Iyo uvuye mu gitabo cy'umuhanuzi Yesaya kugera muri Malaki babyita ibitabo by'abahanuzi 17 bigabanyizemo ibice bibiri, abakuru n'abatoya, abakuru 5, abatoya 12. Si icyo ngendereye kuvuga, si nkomeje kuvuga iby'isezerano rishya, ahubwo ndashaka gukonta cyane kuri ano magambo umwuka yampaye ngo mbaganirize. Ese iri jambo riri kuvuga iki umwuka duhaye? Iri jambo ryavuzwe, ikiganiro cyabaye hagati ya Dawidi na Abiyatari, ese byari bitewe n'izihe mpamvu? Twakibaza ngo ni gute se ibi byiswe ibitabo biri mu bitabo by'amateka yabayeho? Nk'uko abanyabwenge bivuga mu bya Bibiliya, bivuga ko ari uburyo bw'amateka yabayeho ya Isiraheli. Aha ni ubuzima bw'igihe Dawidi yari yaravuzweho n'Imana atari yagera mu gihe cyo kuyobora. None rero kubw'ijambo twumvishe uburyo Dawidi yahuye n'ubuzima bugiye bugoye, ariko turavuga duti iri jambo rimeze ukunguko. Ese Dawidi ni iki kintu cyamubayeho? Duse n'abavuga ku buzima bwe, ntituribuze kuvuga uko yabayeho, ntituribuze kuvuga ubuzima yanyuzemo bugiye butandukanye, ariko turafata agace gato k'ubuzima bwe kugira ngo tukaganireho. Ese ikintu gikomera cyane ku isi kigoye abantu mu buzima ni iki? Ni ijambo bita inzara. Unafashe abayobozi b'ibihugu bigiye bitandukanye ukababwira ngo ari ukubahitishamo intambara n'inzara, bakubwira ko bahitamo intambara, kuko iyo umuntu ahaze, iyo umuntu afite ibyo kurya, agira uburyo abasha kurwana urugamba. Dawidi yahuye n'ubuzima bukomeye rero, igihe kiza kumugora kimuvuna mu buryo nawe ubwe atatekerezaga, ariko byari bitewe n'impamvu ikomeye. Dawidi yabayeho mu buzima igihe Imana yamubwiraga ikamubwira ko izamusumbisha amahanga, izamugira umwami. Ibimubwiye bene se barabipinga, imwimitse barabigaya. Si icyo ngendereye kuza kuvuga cyane, ariko ndashaka kuvuga uburyo Dawidi yagize imbaraga zinesha ari mu ntama. Igihe kimwe yanesha akarwana na Goliyati akamutsinda, avuye mu ntama Imana imajije kumwimika. Nyuma yaho aza kujya kwa umwami Sawuli aturayo. Ubuzima buza kumugorera kubw'ikintu gikomeye cyari kimuvunnye cyane, ariko Imana ivugana nawe uko yisenga ikajya imubwira ngo nzabana nawe kandi nzakorana nawe, nzakuneshereza, nzagukomeza, nzakugira udasanzwe. Ibi Imana igenda ibimubwira uko senga, igenda imubwira ngo iri kumwe nawe. Igitondo kimwe rero Dawidi aza guhura n'ikigeragezo gikomeye, aterwa n'ijambo bita inzara. Inzara iramuriya imumerera nabi. Aravuga ngo ahari wajya gushakira ubuzima mu banzi banjye, niho hantu habayeho ikintu gikomeye kidasanzwe. Dawidi yagize inzara iramurya bigera ubwo atekereza kuvuga ngo reka ajya gushakira ibiryo mu banzi be. Turabizi ko ku ngoma ya kera mu gitabo cy'isezerano rya kera bavuga yuko byari byubatse uburyo bumeze gutya. Bavuga ko hari hubatse uburyo bw'abami, umwami yayoboraga igihugu, hakabaho icyitwa umutambyi ndetse n'umuhanuzi. Dawidi rero yaravuze ngo ahari ubwe Ahimeleki abasha kuvugana n'Imana kandi ariyo yamwimitse, yamugiraho umugisha akamukuraho ibyo kurya. Igitondo kimwe ngo arahaguruka aravuga ngo ngiye gushaka ibyo kurya. Aragenda ngo asanga Ahimeleki arimo ategura n'urugendo, ngo Ahimeleki abimenya kare, agenda agiye kumusanganira kwe kwabyaye iki. Yamusanganiye mu nzira aramubwira ngo yewe Dawidi we, ni iki kikuzanye hano? Ni iki kikuzanye hano kimwire? Dawidi aramubwira ngo ngi nifitiye inzara kandi inzara imereye nabi, mwihera ibyo kurya. Ahimeleki aramubwira ngo Dawidi umva tukubwire, nta byo kurya biri hano, nta byo kurya byo guha abantu badakijijwe baherutse gukora ibyaha, nta byo kurya byo guha abantu bamaze iminsi babonana n'abagore babo, none rero nta biryo bihari. Dawidi aramubwira ngo hoya Ahimeleki, nyemerera unyihere ku byo kurya, nyemerera unyigaburire nirire, nyemerera unyihere ibyo kurya, kuko tumaze iminsi ishika muri nga tutabona n'abagore bacu, none mpa ibyo kurya. Ahimeleki ngo yibutse imbaraga zari muri Dawidi, yibutse uburyo yishe Goliyati, aravuga ngo ahari nibesha nkamwima icyo mfata, birashoboka ko Dawidi yaza kumerera nabi, none reka muhereze ku mitsima. Aramubwira ngo mva nkubwire Dawidi, imitsima ihari ni y'abantu bejejwe basibiriye hano. Ubwo basibiriye hano rero baba bamajije kwiyeza bakayihabwa biyejeje, noneho twabwirwa
ngo niki kudaheruka kuryama n'umugore wawe? Aramubwira ngo mba nkubwire mutambyi, igihari gifatika maze igihe kirekire ntabona n'umugore wanjye, none nyihera ku mitsima nirire. Ahimeleki ngo amuha ku mitsima, aramubwira ngo yewe Dawidi we, acira imitsima urye. Dawidi ngo arya imitsima, aranezerwa, arishima. Yishimye imbaraga zongeye kuza, inzara ishize, akora ikintu gikomeye. Ababwira Ahimeleki ati Ahimeleki, nta ntwaro wandusha ngo nikubitire abanzi. Nyumvira uburyo Dawidi nawe atekerera. Arabizi yuko agiriwe amahirwe yo kubona ibiryo kandi abikuye no mu banzi, ariko kubera uburyo ubuzima bumeze asabye n'intwaro yo kurwana. Ahimeleki ngo aramureba, aramubwira ngo yewe Dawidi we, nta ntwaro iri aha ngaha, wikirirwa wigora, wikirirwa wirushya, nta ntwaro wahabona. Aramubwira ati ariko icyakora mu nzu ndangamurage harimo ya nkota wakibesheje Goliyati, igihe bari ku rugamba umutera ukamutera ibuye, warangiza ukamukata ijosi, iyo nayo iri mu nzu ndangamurage. Dawidi ngo yishima cyane, aramubwira ngo mva nkubwire Ahimeleki, iyo niyo ntwaro nziza ahubwo bariyumpereza. Umva ikintu cyantangaje, Ahimeleki yagiye kuyimuha, amajije kuyimuha amubwira ijambo rikomeye. Aramubwira ngo mva nkubwire Dawidi ikintu kidasanzwe, iyi nkota nguhaye ifite ikintu ivuga. Iyi nkota nguhaye biragusaba kuyishyira mu gishura, wamara kuyishyira mu gishura warangiza ukayizirikira mu gishura, ukayihambiraho, ukayambariraho nyuma imyenda. None mva nkubwire Dawidi, itonde, iyi nkota ifite kondisiyo nguhaye. Nubwo yambariyeho igishura, birabujijwe ntuzayigaragaze, ntuzagira abantu na bamwe uyereka, uzayihishe. Aramubwira ngo uramenye nugira aho ugera ubuzima bukaguhindukana, ntuzigere uyigurisha ibiryo. Yaramubwiye mu mvugo y'iki gihe imeze gute, yaravuze ngo nubwo wagera ahura n'ibibazo ntuzatagakiza kubw'ibyo kurya, ntuzafata ubugingo ngo ubugurane ubuzima bwo mu isi, ahubwo uzahame kuyo wizeye, uzahame kuyo wiringiye, kuko iyo wiringiye ifite imbaraga, iyo wiringiye irakomeye. Aramubwira ngo akondisiyo ubane nayo uyigendane. Ndagira ngo nkubwire mwene data, agakiza wagiriwe ubuntu bwo kubona kagumane ukarindane, kagumane ugakomerane. Kagakiza kazagutunga mu minsi y'ejo hazaza, kazagutunga mu bihe bigiye kuza, kazagutunga muri ino minsi turimo. Biravuga ngo hari kurira kwarira umuntu, ariko bwaca mu gitondo impundu zikavuga. Impamvu iri jambo rivuga ko ni ukubera iki? Ni ukuvuga ko ni ububiko bw'umukristo. Byashoboka ko wagira mu gihe cyo kubabara, ariko Imana yera yo mu ijuru ikamanukira kubana nawe. Nari nkubwiye ngo mwene data uri mu nyumba, mwene data unteze amatwi, humura wigira ubwoba, humura witerwa ubwoba n'ibyo ubona. Iyo wizeye irakomeye, iyo wizeye irahambaye. Ikiri musabwa niki? Urasabwa ijambo rimwe rikomeye, urasabwa kurinda agakiza, kureka ibigitwa ibyaha bigiye bitandukanye. Ndagusabye ngo mwene data, izera Imana, rinda efogi yawe, rinda inkota yawe, yishyirikire mu gishura, yirenzeho imyenda. Uramenye ntuyigurane ubusambanyi, uramenye agakiza kawe ntukagurane ubujura, uramenye agakiza kawe ntukagurane ubwibone, uramenye agakiza kawe ntukagurane kugambara, uramenye agakiza kawe ntukagurane ibyo bita ibiryo. Uramenye mwene data ntuhinduke umwesikoro, ahubwo izera Imana, iringira Imana kuko ishobora byose, iringira Imana kuko ihambaye, iringira Imana kuko ari Imana y'inyembaraga. Dawidi arabwirwa ngo rinda efoge, rinda efogi yawe, yizirikire mu gishura, ntuzayigaragaze, renzaho imyenda. Aravuga ngo ndabyumvisha ubwo umwaye itegeko mutambyi, ndabyemeye ndagiye. Bibiliya irambwira ngo Dawidi amajije gufata iyo nkota yizirikiye mu gishura, ngo arahaguruka aragenda, ariko agisohoka muri iryo rembo ngabona uwitwa Dowegi w'Umwedomu wari warashibirijwe kuko yakoze ibyaha, aje kwaturira ibwami, arimo akora imirimo y'icitwa imirimo igiye itandukanye. Nk'uko muzi mu bihugu bigiye bitandukanye, iyo umuntu akoze ibyaha bamufunga kugira ngo bamugorore. Nawe yaraje mu buryo bwo kugororwa, ariko mu kugororwa nk'uko kwe abaho ngaho ari umunyamahanga. Agize atyo rero Dawidi ngo baramubonye, akubitana amaso nawe Dowegi w'Umwedomu, ngakubitanye amaso nawe Dowegi w'Umwedomu, ngamubwira ijambo rikomeye, ngo ahita yiyumvamo muri we umwuka. Aramusanga Dawidi, aravuga ngo hari
birashoboka yuko azabivuga yuko naje ahangaha, birashoboka yuko azabivuga yuko nanyuze ahangaha. None ubu ngubu rero nta kundi ndagenda ngo amenye amakuru yuko azabivuga. Bibiliya irambwira ngo Dawidi arahaguruka aragenda, amajije kugenda amenya amakuru yuko azabivuga, aracikiriza ngo ava mu gihugu. Kuva mu gihugu cye byari bitewe n'ihe mpamvu? Byari bitewe nuko nibamenya amakuru yuko ari mu gihugu bazamuhiga bakamubona. Ahungira kwa Kishi umwami w'Igati. Wageze ku mupaka w'Igati, none ageze ku mupaka w'Igati ngo ingabo za Kishi ziramusingira, ngo zimusingire, ziravuga ngo twongeye twariye, ziravuga ngo twongeye twazamuye mu cyubahiro. Zimajije kubivuga ziramufata, ngo zimufashe ikintu cyantangaje, ngo ijwi ryongorera Dawidi riramubwira ngo yewe Dawidi we, kurwanisha amaboko byarangiye, kurwanisha imbaraga za kimuntu byarangiye, kurwanisha izindi mbaraga byarangiye, igisigaye ni ukurwanisha umwuka wera. Iramubwira ngo ubu system igezweho ugiye kwisarisha. Ikintu cyantangaje ahangaha bene data, ndagira ngo mbabwire abakristo bene data, ntitugira icyo bita imbuto zo kwizera, ntitugira icyo bita kwihangana, ntibikiba kuri twebwe iyi ntambara zije zikatwituraho. Iyo tuguye mu mitego tuvuga amagambo atari meza, turagambana tugatukana, ariko mureke mbabwire bene data, murwanye ibyo bintu, murwanye izo mbaraga zituma mutamenya uko mubwirwa. Ndagira ngo mbabwire uwizeye Imana azagirirwa neza n'Imana. Bene data, Dawidi baramufashe, Imana iramubwiye ngo umva nkubwire Dawidi, humura, wigira ibindi bintu runaka. Yarazi kumva ko ari Imana ivuze. Ikibazo dufite abantu bino minsi ntibazi kumva ko ari Imana ivuze. Ibintu byose babitwara mu kigare, ibintu byose babitwara mu buryo butazi, barwanisha imibiri yabo. Bari bigira ngo barasenze, ariko babe no gusenga bakarwanisha imibiri, ariko si Imana ishaka. Ugomba kumenya icyo Imana ikoriyantamo, ugomba kumenya icyo Imana igushakaho. Niyo mpamvu nkubwiye ngo mwene data, uyu munsi ugiriwe amahirwe yo kumva ibi bintu, uyu munsi ugiriwe amahirwe yo kumva ijambo, ongera isuzume wirebe. Ese ndwana gute mu buzima bwanjye? Ese ndwanisha inyama n'amaraso cyangwa ndwanisha umwuka? Icyo Imana igukeneyeho ni ukumva ijwi ryayo ukarwanisha umwuka, kugirirwa neza rero bikoma kuri wowe. Dawidi umva uko yarwanye, Imana iramubwira ngo mva urwanisha inyama n'amaraso byahindutse, igisigaye ni ukwisharisha. Arangije ngo yumvira cyane, aravuga ngo ndakumvishe ko uvuganye nanjye, ariko mbi gitangaje abamufashe bibwiye yuko bagize imbaraga, ariko ntibagize imbaraga. Ndagira ngo mbabwire ko iyo rwanya bibwiye ko byabagizeho ububasha, ariko none ibyabagizeho ububasha ahubwo nimwe mu bifiteho ububasha. Ibuka ukuntu witwa Esiteri na Moridekayi bararwanye mu gice cya 9 mu gitabo cya Esiteri, bisoza bagize ububasha ku banzi babo. Ntabwo barwanishije imbaraga z'umubiri, ntabwo barwanishije izindi mbaraga, ahubwo basenze Imana, bambara ibigunira, bicisha bugufi. Igitondo kimwe Imana ikurimo n'ibitangaza, ifata ububasha abanzi bari bafite irabubagabiza. Namwe ndabifuriza yuko Imana yaramwizeye, ifata icyitwa ububasha ikabushyira mu biganza byanyu kugira ngo mugire ububasha ku banzi banyu. Ariko murabigira mu buhe buryo? Murabigira kuko mwujuje kondisiyo z'Imana, mwagaragaje gukiranuka no gukizwa. Kuko iyo mwizeye Enedrai iteye imbaraga idasanzwe kandi yifuza kubagira neza. Ndagira ngo mbabwire ngo nimuhumure, iri kumwe namwe n'Imana y'inyembaraga. Imana ishimwe cyane, Yesu ashimwe cyane. Bibiliya ivuga iki? Bibiliya ngo Dawidi iramubwira ngo system igezweho, kurwanisha amaboko biranze, kurwanisha ibindi bintu biranze, hasigaye gahunda yo kwisarisha. Ugahoboba inkonda, wamara guhoboba inkonda ukareka umusatsi ugakura, wareka umusatsi ugakura, nanjye nzawugira injwiri. Ramubwira ngo nzakuza inzara zawe ziruta izaba abakobwa bateraho, nzakuza inzara zawe, wewe uzisarisha nibyo bizakora. Bibiliya irambwira ngo Dawidi mwuka bimubwiye akora ikintu kidasanzwe. Ikintu yakoze ni ikihe? Yemeye kwicisha bugufi mu maboko y'abanzi, ariko yarabizi yuko afite intsinzi. Ndagira ngo mbabwire, bibwira ko turi abanyedinge nkeya ariko dutungishije benshi, bibwira yuko udafite ubushobozi ariko turi abanyembaraga. Nimuhumure, iyo twizeye iteye ubwoba, iyo twizeye irahambaye, iyo twizeye n'Imana y'inyabutware. Dawidi agirirwa aya mahirwe adasanzwe, arangije abwira Uwiteka ngo nemeye kukumvira mu buryo bwose. Bibiliya irambwira ngo abasirikare ba Kishi bamushyira muri gereza, bamajije kumushyira muri gereza
barangije baramufunga, ariko kubw'ijambo yumvishe n'umwuka yamubwiye ngo atangira kwisarisha aho woba inkonda, inzara zirakura aharamba ibikuta, umusatsi urizinga uhinduka injwiri, ibintu byose birakunda, za nzara zishinga mu myenda. Ariko ngo yibuka ijambo rimwe ryantangaje, ngo yibuka ijambo umutambyi yavuze, aravuga ngo kondisiyo ni ukwirinda, ni ukwirinda. Ahari efogi sinzayigaragaza, ahari efogi sinzayica, ngo aca ahandi ariko ageze ahazirikiye inkota ntiyigera haca. Mwene data mureke mbabwire, dufite abakristo b'ino minsi, hari igihe ahura n'ikigeragezo, yarangiza guhura n'ikigeragezo yahuye n'umuntu umurwanya, akavuga ngo reka nkature hasi nze nkumene. Ndagira ngo mubwire bene uwo muntu ntabwo aba yizeye Kristo, ahubwo umuntu ufite Kristo neza nk'umukiza muri we, iyo ahuye n'icyo kigeragezo kimeze gitya, yibuka ko niyo agiye guca imyenda arinda hari efogi, arinda hari efogi. Ndababwiye ngo namwe nimurinde efogi, namwe nimurinde agakiza kanyu, nimurinde agakiza Imana yabahaye, nimurinde agakiza Imana yabahaye, nimukiranukira Imana, nimwizere Imana, kuko iyo mwizeye iteye ubwoba, iyo mwizeye irahambaye, izakora ibidasanzwe ku buzima bwanyu. Ikirimi basaba ni kimwe, ni ukugira ngo muyikiranukiye muyumvire. Icyitwa efogi muyirinde, murinde agakiza kanyu, mwe kukagurana icyitwa ubusambanyi. Dawidi yagiriwe neza n'Imana, ngo ashishimura imyenda, aharamba ibikuta, acicitwi ibisebe, agira ibice byose, inzira zirakura zishimuza igikuta. Ariko ngo igitondo kimwe ntiyaca ku cyitwa efogi. Igihe igitondo kimwe ngo Sawuli aravuga ngo reka nge kureba umwanzi w'inshuti yanjye, ari maze ngo akigera kuri gereza. Umva ikintu cyantangaje cyiza, ngo yitegereje muri gereza abonye Dawidi, aravuga ngo reka da, uyu si Dawidi wa wundi nzi wishe Goliyati, uyu si Dawidi wa wundi nzi wishe ingabo nyinshi, Dawidi wa wundi nzi wize kurwana, ahubwo ni igisazi mwazanye muri gereza yanjye. Ndagira ngo mbabwire ko hari igihe baduhindura abasazi, ariko bikaduhindukira inzira yo gukira. Ariko reka mbabwire bene data, iyo twizeye iturinda mu buryo bwose bugiye butandukanye. Iyo twizeye irahambaye. Nari mbabwiye ngo muyigirire icyizere, nari mbabwiye ngo nimuyizere kuko ari Imana y'inyembaraga, nimuyizere kuko ari Imana y'inyabutware. Igitondo kimwe izabagira neza, igitondo kimwe izabubaka. Dawidi ngo Sawuli ahageze aravuga ngo niko mwabasirikare mwe, kuki mwagize ubwenge buke, kuki mwagize ubwenge bike? Ni gute mufashe umusazi mukamuzana muri gereza mwibwira ko ari Dawidi? Nimusore icyo kigabo ahangaha, Bibiliya irantangaza ngo bamusohora birukanse cyane bagire ngo bamugeze hanze. Dawidi arakomeza arigendera, ariko ngo yigire hirya arongera arasimuka ahinduka umuntu. Ariko umva ikintu cyantangaje, igitondo kimwe wa mugabo yigeze kumenya ko azavuga amakuru bita Dowegi w'Umwedomu, arangije ngo ajyana amakuru ayageza ku witwa Sawuli. Sawuli ngo atumaho Ahimeleki n'ibyo byose, atumaho umutambyi ngo abice. Aho abagereje abwiye abasirikare bakomeye, abwiye abakomeye cyane, ababwiye ngo mwice Ahimeleki ntibwe. Bavuga ijambo rikomeye ryantangaje, baravuga ngo biragatsindwa n'Uwiteka kuramburira amaboko ku Imana yimikisha amavuta. Iri jambo narikunze cyane, iri jambo narikunze ni ryiza. Biragatsindwa n'Uwiteka gufata umuntu Imana yimikisha amavuta ukamuramburiraho ibiganza ukamwica cyangwa ukamugirira nabi, kuko uba wikurira icyo ngicyo umuvumo. Na Dawidi yigeze kubivugiye, yasingiraga Dawidi, yari munsi mu buvumo. Sawuli ari hejuru ye avuga ijambo rikomeye, arangije bamuzanira inkuru yuko hari uwo yishe. Arangije avuga ijambo rikomeye ryantangaje, aravuga ngo Sawuli we, Imana yari yakumpaye ikuma n'ibyawe byose ngo nkwice, ariko biragatsindwa n'Uwiteka kugira ngo ndiyamburire ikiganza ko yimikisha amavuta. None sinakwishe, ikimenyetso reba nakaza ku gishura cyawe. Icyo ni ikintu kidasanzwe. N'ibireba ngo umuntu wishe Sawuli, Dawidi yaje kugera haramwica. Amwicishijwe niki? Nuko yatunze ikiganza umukozi w'Imana. Nagira ngo mbabwire bene data, umuntu Imana yimikisha amavuta, uwo yahamagaye nta muntu ukwiye kumuhangara, kuko iyo umuhangaye ubuhangaye Imana, ubu kuri intambara ku Mana. Niyo mpamvu mbabwiye ngo ntimugakose. Ibi byagoye abasirikare ba Sawuli, baravuga ngo ntago barambura ikiganza ku Imana yimikisha amavuta. Ariko ikintu cyantangaje kimwe, babikojeje Dowegi w'Umwedomu, umuntu ubuze ubwenge, arangije ngo arabica.
agire ngo abice. Harokoka umwe bita Abiyatari yihisha cyane kugenda ngo asanga Dawidi. Amajije gusanga Dawidi aramubwira ngo yewe Dawidi we, umva nkubwire ibintu byambayeho. Dore mvuye ibwami, uwitwa Dowegi w'Umwedomu yisha abantu bose, Sawuli yabamaze nawe, none ninjye ndokotse ngenyine. Uwitwa Dawidi aramubwira ngo umva nkubwire Abiyatari, humura ninjye wateje umuraba umuryango w'iwanyu. Urya munsi ubwo nazaga nkasanga Dowegi w'Umwedomu ari hariya iwanyu, namenye amakuru yuko azabivuga. None umva nkubwire ijambo rikomeye, umva nkubwire ijambo ryiza. Gumana nanjye, humura, kuko uhiga ubugingo bwawe arimo ahiga n'ubw'Imana. Nubona nanjye ntacyo uzaba. Nagira ngo nkubwire mwene data, nuhumure, kuko uhiga ubugingo bwawe arimo arahiga n'ubw'Imana. Nubona ntacyo uzaba. Nicyo cyatumye Dawidi avuga amagambo akomeye, aravuga ngo shingiye ku Dowegi w'Umwedomu akoze, aravuga ngo Abamowabu nibo gikarabiro cyanjye, abo ngabo nzabavuguta amafure, ariko Abedomu bo nzabakubita inkweto mu mutwe. Filisitiya imvugiriza impundu. Reka nsobanure gato aya magambo uko ari atatu. Ivuze ngo Abamowabu nibo gikarabiro cyanjye, Abamowabu nibo gikarabiro cyanjye, bivuze ngo Abamowabu azabavuguta. Bamubabu ntabwo azigera neza na rimwe abihorera. Aravuga ngo ariko nagera ku Bedomu azikuramo inkweto bakubite mu mutwe. Filisitiya izamuvugiriza impundu, si impundu z'ibyishimo, si impundu z'umunezero, si impundu z'ibindi bintu runaka, ni impundu z'agahinda. Reka nkubwire mwene data wunkurikiranye, igihe kiraza ngo Imana ikuneshereje. Abamowabu bavuze impundu, Abamowabu bahinduka igikarabiro, Abedomu bakubita inkweto mu mutwe, Filisitiya ikuvugiriza impundu, ivuze impundu y'umubabaro kuko unesheje. Nagira ngo mbabwire ko Enedarayi Imana yifuza ku buzima bwanyu ni ijambo ryitwa kuyikiranukira. Ibindi byose zabyikorera, ibindi byose zabyitunganyiriza. Nesikine wezema edra nekistifoda inwisto jini kasima anidra pidiwisi foresi enedro tanizi emika foredra. Yewe muntu nkurikiye we zini poredra, ndagira ngo nkubwire ko Imana ifite umugambi wo kuguhindukira ingwate. Bibiliya ivuga ngo igwatize kuzangirira neza yibone be kumpata. Ndagira ngo nkubwire ijambo rikomeye, ingwate ikomeye ku buzima bwawe n'Uwiteka. Ariko icyo agusaba ni kimwe, aragusaba gukiranuka. Ese muri wowe urwanisha izihe ntwaro? Ese muri wowe witwara ute? Ese muri wowe ubigenza ute? Dore ibibazo byarakwatatse, ubura imbaraga, ubura ubuzima, ibintu birakuyobera biragucanga. Ariko iyo Imana ije kugushaka, isange foge utarayirinze, isange foge utarayirinze, isanga utarafashe umwenda umwe iyi nkota ngo uyirinde, isanga utararinze agakiza, iragusaba ngo rinda agakiza iguhindukira umurwanyi. Uko niko irimo ivuga ngo nkubwire, iragusaba ngo rinda agakiza iguhindukira umurwanyi, ikuremera ishimwe dasanzwe. Niyo mpamvu nkubwiye ngo yigirire icyizere. Nesifa de egere borederahi Toni siforederahi. Dawidi abwiye Abiyatari, aramubwira ngo gumana nanjye, humura, kuko uhiga ubugingo bwawe arimo arahiga n'ubwanjye. Nubana nanjye ntacyo uzaba. Nibuka igihe kimwe Gehazi abonye ingabo zibagose, abikoreje Elisa. Elisa aramubwira ngo yewe Gehazi we, umva nkubwire, Imana niguhumura amaso urebe ingabo zitugose. Ndagira ngo nkubwire wirwanisha imbaraga zikujyana mu cyaha, ahubwo izere Imana. Imana ikugose ifite imbaraga zidasanzwe. Imana ikugose ifite imbaraga z'ubudahangarwa. Imana ikugose ifite umugambi mwiza ku buzima bwawe. Imana nestike de edra, Imana ikugose ifite insinzi yo kugutsindishiriza. Yigirira icyizere, uyikomereho, uyikomereho, izabana nawe. Ni Imana ikiza indwara, ni Jehova Rafa ikiza indwara, ni Jehova Nisi ni ibendera ryacu, ni Jehova Chidikani iduha gukiranuka, ni Jehova Rafa ikiza indwara, ni Jehova Jire irangiza ibibazo byacu, ni Jehova Shalomu, ni Imana itanga amahoro. Yigirira icyizere kuko irashoboye, yigirira icyizere kuko irahambaye. Ongera uyikiranukire, ongera uyikiranukire, ongera ko icyaha n'igisa nacyo. Wirwanisha umubiri, wirwanisha inyama n'amaraso, ahubwo rwanisha umwuka wera. Yesu azabana nawe. Umva uko Dawidi arwanye n'uwitwa Abiyatari, aramubwiye ngo humura,
nubwo so yapfuye, nubwo imiryango yapfuye, ariko gumana nanjye, humura, kuko uhiga ubugingo bwawe arimo arahiga n'ubwanjye, nubana nanjye ntacyo uzaba. Niyo mpamvu nkubwiye ngo mwene data, girira Imana icyizere, yikomezeho, yikomezeho. Biravuga ngo uyishikamishijeho umutima izamurinda, aba amahoro masa kuko yiringiye. Ndagira ngo nkubwire ngo yikomezeho, izabana nawe, izakurinda. Yizere kuko ari Imana y'inyembaraga, yirinde iragusaba ngo gumana nayo, humure, kuko uhiga ubugingo bwawe ari mahigano bwayo, nubona ntacyo uzaba. N'ikindi ndimo nkubwira mwe, miresi kanedra nesi foda enewe birikas enide toledra. Ndi gukubwira aya magambo numvisha umwuka weranzanira. Piristir enosima talaska enido emaiwi. Nubwo uri mutabona inzira, ariko Imana ikoze inzira. Zirifa nizidirayi. Nubwo uri mutabona imibereho, ariko Imana ikoze imibereho. Biri foredistikita. Nubwo utarimo kubona gukira, ariko Imana itanze gukira. Minifulas iridirayi. Nubwo ubona ubuzima bwagucanze, usa n'uwihugiye uri mu gicu gikomeye, ariko Imana igutereye muri icyo gicu, ikuremeye amashimwe. Nayinjiye kubwira ngo igirire icyizere, ureke icyaha n'igisa nayo izabana nawe. Umugambi w'iki kugambiriyeho ni icyiza. Ministide enesi weredra Sheko Simon for Billy Stafford. Hari umuntu Imana imbwiye Onezidirida Ewespo, uzakurikirana kino kiganiro, uzakurikirana ijambo ry'Imana. Piri wasikiteredra. Imana irambwiye ngo azagira imbaraga zo kukireba kirangire enidistai, kuko harimo gukira kwe. Buri munsi agira inzozi arota anista andedra. Agira inzozi arota abona yicaye hejuru y'isanduka. Shira amike simeles nodra. Imana iravuze ngo iteruye ijambo isanduka ku buzima bwe, imukuyeho gutwarwa n'abadayimoni yarabaheye ikuzimu, ariko Imana iramubohoye. Pili folesiri deregedra. Iravuze ngo imuciriye inzira. Shuri pikiri esidiwiri dra. Iravuze ngo imukuyeho kubura ibitotsi ku isaha ya saa 7 zishira saa 8 enedra bijya kujya saa 9. Iravuze ngo imutunguje ineza yayo. Mini foredra. Uyu muri kiganiro azagikurikirana, azabona ijambo bita gutsinda. Pike enisteredra. Imana irambwiye ngo ari ku mugabane wa Aziya. Shutalisti fone da enewe. Irambwiye ngo iza afiridra, izamutunguza ineza yayo. Nuko yarimbwiye ngo mubwire, minikota angasma jelikasiboredra pinikosamon ndiristi foredra. Undari mu gihugu cya Canada sima enedra shudibiri eredra. Hari igihe ararabona arimo agenda mu marimbi. Shanita Restafo. Imana iravuze ngo imukuyeho imbaraga zo gutwarwa. Shiniwiridirayi. Imugaruriye amaboko y'ababyeyi be. Shalelaki taredra. N'umwana w'umukobwa w'umuzungukazi. Salila me enedron. Iravuze ngo imutunguje ineza yayo. Iravuze ngo ikimenyetso impaye kuri we zibiridirayi. Azabona umuntu umwereka iyi audio ayimusobanurire. Miri foredirayi endikita ayishyire mu rurimi rwe yumva rw'icyongereza. Mika fonas my way. Ilila sidiri konedra. Piri foras enedra. Iravuze ngo mubwire ngo omine wesi kota. Imukuyeho imbaraga zamurwanyaga, imuremeye amashimwe. Minita kasmo. Muri rino jambo Imana irambwiye ngo irihuriyemo abantu. Pinistar. Irambwiye ngo ibohoye abantu. Shidiwiridra bari baboshe. Irambwiye ngo ifasha abantu bari barataye agakiza bagaruyeho imbaraga z'agakiza. Shoni pass enedra. Irambwiye ngo siniwiri emegen. Ikuye inyatsi ku bantu zabirukankanagaho za karani. Shali pass enedra. Iravuze ngo izituye imigozi yari iboshe bamwe, ibahaye ijambo bita agakiza anedra. Iravuze ngo kandi ikoze inzira ku buzima bwa bamwe. Iravuze ngo amikenes maidra. Ikabarinze ibibazo bikomeye byari bizengereje abantu. Iravuze ngo nigile phone wes. Hari umuntu uri mu Bubiligi estinedra. Panizi winfo. Iravuze ngo imanukiye ku buzima bw'imukije indwara y'umutima. Shidas meenos. Iravuze ngo penikalesma. Iravuze ngo hari umuntu onedra
bikita ubabara umubiri wose muri kino gihugu cy'u Rwanda. Uzakurikirana iri jambo ry'Imana, iravuze ngo iramuvuye again. Iravuze ngo muri rino jambo ikoze ikintu gikomeye, ikuyemo ijambo bita umuti ukiza abantu uburwayi bwa karande budakira. Shuripiki eneze maidra. Iravuze ngo ikuye ibicu bikomeye ku bantu by'umwijima ibakunguje umucyo. Mifonesi wenegere. Iravuze ngo mbabwire ngo sanida enewan yigwatirije ku buzima bwa bamwe, iremye amashimwe ku buzima bwabo. Niyo mpamvu anista again yababwiraga ngo muyigirire ikizere. Yewe muntu urimo kunyumva wumvisha icyo Imana ivuze, nerasima edra shidi wiridra, ukaba utari wakira agakiza, ukaba warabaswe no gukora ibyaha bikwirukankaho, ndagira ngo nkusengere Imana uyu mwanya. Ndagira ngo nkatureho umugisha w'amajya n'amazi. Ndagira ngo nkusabire umugisha udasana. Ndagusaba ngo nkusabire imbaraga zo kunesha icyaha. Ndagira ngo nkusabire imbaraga zo gutsinda, kuko icyo Imana igambiriye kuri wowe ari icyiza. Reka dusenge Imana mu izina rya Yesu. Fata ku mutima ubwire Imana ngo Mana, ndumva nifuza kugarukira. Dusenge mu izina rya Yesu. Mana ndagushimiye, Mana ndagushimiye, nkushimiye kubw'ijambo ryawe, nkushimiye kubw'itangazo ukoze ku bantu bawe, nkushimiye kubw'ubudahangarwa ukoze ku bantu bawe. Dore bano bantu bawe bashatse kugira ngo bagirire neza, mbateye ijambo ry'agakiza, mbateye ijambo ryo gutsinda, mbateye ijambo ryo kwizera. Baneshereze nk'Imana, batsindishirize, rwanya imbaraga zibarwanya. Dore baje bagushaka, bahereza agakiza, babatize mu mwuka wera. Rwanya imbaraga zo ku buzima bwabo, baneshereze kuko uri Imana yumva gusenga. Tsinda icyitwa icyaha ku buzima bwabo. Urakoze kuko uri Imana y'inyembabazi bababariye. Mu izina rya Yesu Kristo, amen. Bene data bakozi b'Imana, turi kumwe turimo tuganira ku ijambo ry'Imana mu nkurikiye. Reka dusenge Imana, dusengera ijambo bita uburwayi. Numvisha umwuka wera avugana nanjye ngo sengera abarwayi barwaye indwara zikomeye. Reka senge mu izina rya Yesu. Nagira ngo mbabwire ko Imana yashyize amavuta muri ngewe, amavuta yo gukiza indwara. Iyo sengeye abantu nkabaturaho ibiganza, nkabaturaho amagambo yo gukira barakira. Imana ifite pièce de rechange yatanga ku buzima bwawe. Imana ifite pièce de rechange yatanga ku buzima bwawe bwari bwaranze bigakunda. In Stifore de la hari umwana umwe twigeze gusengera, igupfa ryaringiye muri ryarabandi ryarasadutse. Imana icomeka mirindi biremera, bihinduka bishyashya, agira igufwa rizima. Imana imuha pièce de rechange. Ahantu bitingira manigeze nigisha muri bango Yesu ejo n'uyu munsi niko ari. Imana ihagurutse umugabine ndabibona. Nagira ngo mbabwire hari Imana ikiza, hari Imana ibohora, hari Imana ihindura, hari Imana yubaka. Narinje kubabwira ngo nawe ufite kwizera, ongera enestadra onibire dra, ukora urwaye musengere. Numvishe nuzuwe n'imbaraga yo gusenga ngo abantu bakire. Numvishe nuzuwe n'imbaraga yo gusenga ngo abantu babohoke. Numvishe nuzuwe n'imbaraga yo gusenga ngo abantu bakire uburwayi bagose. Reka musengere mu izina rya Yesu. Mwami Yesu, Mwami Yesu, turasenze abantu bafite ingingo zagize ikibazo mbatewe kubona pièce de rechange z'ingingo zabo. Mwami Yesu Kristo, abantu bafite indwara zidaciye mbatuyeho ubuzima. Fasha uburwayi musohoye muri bo mbashyizemo ubuzima. Ndasenze mpagaze mu mbaraga zo kwizera. Mpamagaye uburwayi bwo mu bantu buri mu bantu ngo buvemo. Mpamagaye icyitwa karande z'uburwayi ngo zihave. Mpamagaye icyitwa ibirogano ngo bihave. Abajyanywe n'abaroze kuruwa, abajyanywe n'imbaraga za gishitani, abo bose makuye muri izo mbaraga. Ndabohoye mu izina rya Yesu. Nirukanye uburwayi bw'abantu barabasambana nijoro. Ndabisenye mu izina rya Yesu basambana n'abadayimoni. Mu izina rya Yesu. Urakoze Mana, urakoze gukirije abantu bawe. Turagushimiye kubw'itangazo ukoze, turagushimiye kubw'abantu bohoye, turagushimiye kubw'imbaraga, turagushimiye kubw'ubudahangara, dushimiye kukirije abantu bawe, dushimiye kubatunguje umucyo, dushimiye kubanejeje. Ngaho habwa icyo kuri Uwiteka wumvishe gusenga. Byose ni mu izina rya Yesu Kristo, amen. Bene data mwari mudukurikiye ku ijambo ry'Imana, turabashimiye kubwira ijambo mudukurikiye kuri Ashimwe TV. Tubashishikarije kugira ngo mukomeze mukurikirane iri jambo kandi mukurikirane n'ibindi biganiro bicaho kugira ngo neza y'Imana ikomeze yamure kuri mwebwe, kandi abantu Imana igiriye neza bagakira.
ntimukagende gusa mujye mugaruka mushima Imana, muvuge ko hari imirimo Imana n'ibitangaza yakoze kugira ngo ubuntu bw'Imana bukomeze busakare. Ariko igikorwa nyamukuru cy'ino televiziyo nagira ngo mbabwire ko ari ukwamamaza ubutumwa bwiza ndetse no kugira ngo abantu bakizwe, abantu bave mu byaha babireke. Niyo mpamvu tubabwiye ngo igihe cyose mujye mukurikirana ijambo ry'Imana kuri Ashimwe TV. Imana ihereze umugisha mu izina rya Yesu, amen.